Harahiye, harahiye. Atwitswe n'ikize kandi. Sorry. Basi sorry. Sorry, sorry, ushaka kubanza gukora iki? Kambanze nk'inkoko. Yamani, nk'uko bisanzwe n'umuhungu wanyu Musinga kuri Musinga Comedian. Musinga Challenge y'uyu munsi twabateguriye n'iyi ngiyi. Dufite abahanzi bacu b'Abanyarwanda baririmba Ikinyarwanda. Ese icyo Kinyarwanda baririmba twebwe Abanyarwanda turacyumva? Pasi, ngaho tubwire, ibyo uririmba ni ibiki? Byo bya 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 bya. Ngo ibiki? Bya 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 byatsi. Ndumiwe noneho. Hanyuma se we Bruce Melodira, ibintu uvuga bisobanuye? Moya, ndabona icometse phone. Hanyuma numara kuyicomeka harakurikiraho iki? Uyu munsi ndadisturbinga abaneighbor banjye. Ah, nta kibazo. Hanyuma kuba disturbing bakemera, noneho kucyubatuka, ubu hano wari uvuze ngo iki? Disturbing Abaki? It was at this moment that Ikibazo, nkawe mukuru wanduza n'aba bana. Rutwitse impuzu. Ese nkawe mwa nk'ubu bino uririmba urabyumva? Nagukoma amapia. Uvuze ngo amaki? Mama pia. Izina rya Yesu. Wandaje we. Ndakwiya, wigeze ubona ndaya nawe ndaya? Uzi ko nafata inkoni ngagukubita wowe unyita indaya wowe? Ha? Ngawufata inkoni ndebe. Nayifashe. Kina iyo mipira kandi yimariremo. Ehe, ahagana hehe? Dore inzira ijya muri uwo mwobo umene cyane, sunika inkoni yinjire. Mbega umuziki nyarwanda we, ntaho ugana. Ubu se nkawe ra hano wari ushatse kuvuga icyo? Icareho. Inyi nicara. Farasi, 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 farasi. Rata wowe niyo reka ashyire n'inkoni hasi. Rata, uyu muziki wowe urawubona utera? Iyi situation urayibona ute? Ndambiwe iyi situation. Aha, noneho urakora iki sasa? Simfite icyo gukora, ni so. Uri sober, uri mu biki? Ndumva ndi muri dilemma. Ariko rata niyo reka nkwibarize, biriya bintu bagenzi bawe baba baririmba barimo, nawe urabikora? Biryoha nk'ubuki, buki, buki. Reka da, ubwo uba wumva bimeze bite? Uba wumva ari ibirungi rungi. Uyu munyagwa w'umubiri urandembeje. Hanyuma nimba umubiri ukunaniye, Imitima imbanye. ese mama wawe inama yakugiriye urazibuka? Yakubwiye ngo iki? Yibuka komera yambujije kuregeza. Ako kamarini ubwo uragakoresha iki? Terure maze ugatenkenye, sakindi zaba yibaruka. Uragaterura ugashyire hehe? Mu gitanda cy'amahwa. Mu izina rya Yesu, ku gitanda cy'amahwa. Mbega umuhungu, mbega umuhungu! None Irene, kuseka ntabwo ari ushyigikira abahanzi baririmba ibishego? Are you sure? I'm sure. Ntabwo ari wowe bashyigikira ukabatera inkunga? Uba ugamije iki se buriya? Mbere na mbere sindi Yesu. Na Yesu inyungu, kugira ngo munabyumve neza. Na Yesu inyungu afasha impamvu yaje gufasha abantu ni ukugira ngo abacungure. Bivuze ko na Yesu yaragamije inyungu za ku isi. Okay, sorry wowe da. Wowe turagushima kuko wazamuye na Dorcas na Vestine. Hanyuma wowe harya ngo bakwita ngo iki? Fata filipita nk'umubandi. Umubandi? Uri umubandi koko? Subiza ikibazo mubajije. Ibikoresho byose biri mu nzu, ubikoresha ari mu nzu. Ntabwo ari ibyo mubajije. Biraguhamye nyine.